Red Blue JD. Ariko kunywa byende kwisina ntaho bihuriye. Eh. Uje umenya kandi ko hagati y'ifira n'ibitsimba nyahubwo abantu di. Ariko uri muzima? Ni muzima nyine. Ayivuze ko umugore maze kurengwa ngo atabura gucakira ibazo bitari. Nibyo koko. Eh. Bamaze kurengwa. Utarengwa se. Ari wariye sari n'uwabwira ubyino mwijito ninde. Hanya ngo nta mugore ugomba kwinjira aho muri ni nkoko na za brochette. Se ni cyubahiro mu baha cyangwa no gutinya ko babacura. Ariko ndakubujije kujya. Era kugasanga biteretse amashupi impande zose n'amasiniya yuzuye ibinyama n'amafireti cyangwa ibitoki amabona turitse ibifungo wababyihaye n'umugore ugaheba mbese harya we ntagira inyota cyangwa ngo asoze nk'umugabo yewe ahubwo uza gusara ese icyo kurura nuvuga ko ari ry'abazungu kwabayeho kinyarwanda kazira igitangaza uzabaza umukecuru niba yarigeze ajya kurwana inkoko naso mu kabari maze nanga ko mucurika ibintu Mama yabayeho mu gihe cyabo ibyo byari bitaragera ino. Hari niba ari n'umucusha bakuvuga rero, ndakeka ko ntatari ukujijisha waba warabifashe nabi. Abakuru bacu buri gihe bavuga ko ibyiza by'ahandi tutabara kubyigana. Eh, ngo mujye mu kabari muri za brochette sinakubwira mu meneshe. Babarira se. None se ubu ngubu urabona ujyanye nk'umugore wawe mugafata ikirahuri ahantu hibashye, hari aho byaba bimwaye. Eh, nuko rero ngiyo kururu kururu, n'indi isane katabirora n'indi unyuza hano nyirarwa ngo nagatabirora. Ararara. Cyuhu sare kubuni mashatsa akanyuka bari mukajya mujya kwinigura iryo vangura n'iryo twanze bari ko mutamaranira yo suko gera urimo ati kare asika kandi umugabo wange yigeze gusuhuza ndese ntimuturushye undi ati yashana ariko risa n'inyama y'inyoni rirandeba iki undi rakabara tajya ati dorere bakarya mugenzi w'icyara ati dorere kuntu yadodeshere nibuno byara ubwo intamba rikabira rose ari baro bawana bibonye ni mugishi abajanda ni babakiraniraho nti babare ntarumikwa muzagende nakubwira icyo ariko Ariko gituma mwaho gusohokana n'abagore banyu mugasohokana n'amahabara yanyu n'ukubera iki harya ngo nuko bazi kumera neza kurusha abandi rero ndasara ngo bazi no kurerembara amaso basizeho amakara mwareba mukarushaho kuryohera ni amakara wabuze se imifuka iri hagiye mufata amakara hari dore amakara imifuka iruzuye ntukande tuhaye amashyano ngo nuko banywa za divayi za menshi dawe zituma murigarura mupiganishwa amanota aho si ibyo bibajyana neza ubundi byemenye ute ko ubutagiyeyo hariyo yari muva mwibamo nk'inopfu cyangwa nawe ujyayo mu rwego senga hose kandi ariko ndanakwiyamye ariko nanjye ndasara se nk'abo bakeshuri ubundi banywa bya byeri bituma batumba ibida yewe muhamu wajyana urutse ko twamaze kumenya ko nawe muraho munywa za divayi ngo ntimanywa za byeri bazinywa bihishe cyangwa bazifuza akazi erega uzaho akazi ko kubakontorora habe negendere nkubise njye gukora ku mahoro yanjye negendere akagira ngo ni amadago si hugiye ubundi ko nakubwiye kuriya mwana uhoranga uzamucanga ukicikira amaherezo n'ayahe ariko inkeke umpozaho y'umwana uwo mwana agenda ate ngo mamahoro akubwiye ko ngo ni inshuti y'urukundo wacu ariko si mushaka hano rwose uramwangiye iki ariko niba yuzura n'undi mwana bigana bigutwaye iki ubwo se abuze undi bakuzura urukundo rwanjye niyo kamara se ariko nyirarwa ugiye kunanira koko ugiye kunanira rwose mva ko abagabo bo ari twebwe tumeze nabi da umugore wangu umwana koko ntacyo mutwaye nako simbizi kandi mu gihe sinigeze ndekana ko wisamye wasandaye wabivuze ukarangiza ibyo uvuga wagize ngo ndabiwe kutankunda simbi yawe icyo uzashaka kuzagikore uwo ntasinzi nyina rwose erega icyo washaka n'ubundi ndakizi imitwe yawe nayibonye kare ngo ubwenge bwo mwibarebera ariko cyakora nongeye kukubwira ko uriya mwana ntamushaka hano ariko uzamwirukana wowe ufitemo inyungu umva umwana wivugiye ko ari inshuti y'urukundo kandi bariganura bisi kugeza ubu rero simbo nicyo ikintu muhora babarira dore ko byose bibiye wese abandi birwa banga birwa biyerekaga hasi numva ngo ni amacuti yawe
Undi se kuki atagira umwe cyangwa benshi mu rungano rwe ngo buzure. Si ubundi ni uwo kwandi. Sendize nva ngo yitwa Niyigena. Niyigena nyine wakabimenyese. None rero ngo nifate impiri nirukana umwana ngo ntazangarukire mu rugo. Ibyo ntabyo ubonye n'ushaka wiyawe. Ushaka yaho rwose. Nari nda ntanicyo muzisa. Bisana Niyigende ndebe ko nabampumetse. Ubwo ntacyo nongeraho. Nzayabyikorera ariko. Uriya muhanya w'umwana rwose namwanze nkimubona nubwo ntazi icyo mwangira bwose ariko nyine ndamwanga n'Imana ibimenye ukunda kandi amukunda kubi wagira ngo n'uwamumuhoba buriyaho yo kanyagwa ibyanjye byose bigomba kurangira ariko ntahangishe ngo nuko mvuga nta ntege na rimwe nagenda nzabi Nyarwa ngo Karam Ninde amenikira w'ikimodoka Umva ko nasase Wa muhungu Muhungu ndi Umva sari umwana mwiza Mwiki Nange munyanye sambida No gitanga ibihumbi niho umva Mwiki Yakimenye uhari Ureba Ndamuragira se Yakimenye ate Tiri kubiza umupira arangije ahitabura Nta namenye nahace Ureba uraceceka Sugumaze ikimuri urugo Nanze kugukangura ngo utanyitukira dawe Ika ni sari gomaga. Kwa nyanya ndikubwira ukagira ngo ndamwanga. Aho rere sa goma kiguri. Akigure byanze bikunze cyangwa ufungi. Nako ndagiye. Ese ubundi nguryo cyano urabona ngo yambwira nyica program. Se kave haryari. Nta n'icyo kizakirashira. Nabonye atoro masinzi yangari hiryo. Ndarega nanye nyanya ne kukizuru nta ire. Ubona ko gatwaye. Kandi. Agoma kuba nari wowe twa nta wundi. Cyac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 y
ibintu nyine biritaye rwose ntavuga uzo mfaranga gura ariko nishyana rwose ngo bishyana nimwe kagusiga imbaraga sa koko mbese rukundo wahiye nabonye mwirukanye masinzi baho hanye je nimushake vuba je kukwereka ahubwo buzimbwa bwagiye umusa nti kugipara je nge namanya fiti ndarabanga bara hepo bwira gira vuba gira vuba rwose munyazemo ubwo naje ku cyumweru yenda kazirirwa maze baba bazaze kukagombora bayazanye ni nkaka kanya rwose ibihumbi 50 cash yabura nkayivana mu mutungo we ku ngufu nishano rwose ntibayabuze ngo ndajyana none hirya yawe urumva yegera mbese ndajyana hirya yawe ntabwo nabona aho nshana benzi imeze kuri ite ntawe kubwira ubundi ingaze ngo ndebere ndufunguze ubundi sube ntabwo wiriwe hanga bari ndabangiza ibintu wari hanga yashaka iki kwingera kubwire kwiyama ngo mubangira mubona ngo reka data ngone za mafuti za bahungu ba wari wabimenye se Mereza ariko rero ni gitangaza ariko umuriya afite wonyine gusa wanyereka inyana imbwa ngo nise maze ngo tubonane Red Blue JD